Mu nyumvire umuntu wishunda ukuntu ari kuvuga. Mutege amatwi mwumve, mutape. Ndababara, maze iminsi niturije, ntashaka no kuvuga. Cyashize n'iminsi, nanjye hashize iminsi tutabonana pe. Ejo buriya naje nja mvuga ati nje kugutuka, nkubwira ati gusha wankuyeho amaboko neza, warandetse. None se uzi ko n'abantu bose bambuze? Umuntu yampamagaraga akamubwira ndi busy kandi nicaye mu nzu. Ese rube? Karame. Niba ushaka ko twavuganye, tujye na Rurangirwa ngo tuze kukureba. Wanjye nicaye mu nzu. Wari uhari? Nari. Ariko byari bitaraba. Kuki nagukubye? Nyine nanjye nicyo nibaza. Nagukubye ngo mutaza. Yewe, kugira tutica umupango wawe. Narayipanze. Ntiwabirangije? Oya, byari bitaraba. Mbese rube, wamufashije nawe? Ngo? Buriya Mutoni wamwigondeye? Ese wumva nkubaza, uragera mubwire uko byagenze? Mani, njye ntabwo ndi kubikurura, mani. Rube, nanjye n'inshuti yanjye, mbwira ukuntu wafata umwanzuro wo gukora bya bintu. Oya, wenda uri kukubyishyiraho, ariko njye ndumva uri kumbeshya. Wenda uri kwanga, wenda nk'abatipe wenda wafashe ukabishyura, uri kwanga kubashyiraho ibintu by'ubusa, ukavuga reka mbyiteze, ariko ntabwo wabikora. Nko muri recordinga mwese. Ubu njye sinarecordinga, Mufate umwanya, mufate umwanya. Bimarira. Recordinga. Ntabwo ko nagira recordinga. Ubu ni ubuhamya. Rube, ngiye mbwira nk'inshuti yawe, mani, nzahora nibuka bino bintu mu buzima. Nahura nawe, ntazahura nawe, nzamenye ibi bintu byabaye. Mwese mwari inshuti zanjye, ariko ibintu byabaye Ntabwo twe turi kubyumva. Twumiwe. Basi mba nkubwire. Ngiye mbwira détail y'ikibazo ukuntu byagenze kugira ngo ntanahageze, njyewe nabibonye ndumirwa. Iyo tugiye gutaha, turahoberana. Kaje kazarabizi ko twajya gutaha njye na Ndabizi pe sha, ndabizi. Gikazi, gikazi, wambara ugaceceka. Gikazi arabizi kuko umunsi umwe yari ahari uko byagenze umunsi w'ejo ku mugoroba. Atambutse mu mvura njya mu rugo, nambara bote kuko imvura yagwaga. Hano mbabwira n'akantu, ikote nambara n'ikote, nta koti narambaye ku kazi. Mwese muri recordinga ku kantu, ndabibabwiye. Yego, nta kibazo, ni urwibutso. Yego. Mpita ntambika nca ahantu. Mfata jiribisi, ndayinywa. Kiribisi. No kunsendesha. Kiri bisi, yego. Akajiribisi gato, kwitambikira njya ku kazi. Ngezeyo mbaka jus ya marite, ndanayishyura, ishyura kuri telefone, apana ku kintu. Yicara. Yishyura ku manywa, ikindi cyuma kirimo ndani. Ndakumva. Ku mugoroba nari maze kubona ko mu mutwe wanjye byari byicanze, ntekereza gukora iriya nyine ntabwo byamfashe. Namubwiye ngo ngiye kukwambika akantu ntereye. Ntabwo ndi. Nkora ku musatsi, musubiza inyuma neza areba hirya, nkoza icyuma cyanjye kiba gityaye, akagwa hasi. Wese ukata. Ubu harimo mwashakaga. None tukora mu rubavu no ku kuboko, bamutemye se urube? Ngo? Hari mu rubavu no ku kuboko. Barakubeshya. Najya n'umuntu ukubeshya none. Hasi sinamwiboneye. Uretse gake, n'umuyobozi wese uzareba cyangwa azajya kumukura muri morgue, nidasanga hari ahantu hamwe yakomeretse, sibyo? Yagiye ku ntebe agwa hasi, nta Kuko ari amaraso yuzuye ibikuta byose. Iyo wabonye ibikuta byuzuye amaraso. Ntabwo wabonye ahantu babaga inkoko? Mbabarira. Ndakubajije. Yego, narahabonye. Inkoko ntabwo itera amaraso? Iratera amaraso, atahita asimbuka, birumvikana. Kubera Icyuma gikubye Rube. Wakebye ijosi gusa. N'ijosi gusa wakebye. Uzajya wese kumukura muri morgue, nta nubwo nakujejeho rimwe, kenshi ni rimwe ryonyine. Hari icyo? Hariya wavuye ngo ugiye kumwambika akantu mu ijosi. Oya, nasugiye kunsubiza inyuma kweli. Yabaye nyine, yavuze ngo yagiye kumwambika, yamubwiye ngo ngwino nwahoberana, ati ngwino nkwambika akantu mu ijosi, bagiye gutaha. Ubwo nyine nibwo yahise amucishamo icyuma. Mbese uravuga ko yari afite mu ntoki? Kandi aho yakingisha hanze. Barimo basohoka, numvaga bagiye Barimo gusohoka. gusohoka. Sha mwana ura Buriya iyo umuntu ajya gufata umwanzuro nk'uwo, aba yarababaye wa muntu we. Cyane. Uzi ko numvaga mu buzima bwanjye ngomba kwituriza, nari ndi gupanga umwaka utaha kuzashaka umugore yanjye muri inshuti zanjye. Wirira amazi. Iyo mbabara. Ariko Rube, Njya mbabara mu buzima bwanjye. Iyo umureka rwose ari buzabone n'undi mugore, uriya niwe muntu mwari mukunda. Aho kujya mu vutse ubu. Kumwica koko, kwica umuntu, Rube? Toka. Eh? Ubu cyabinteye. Kugira ngo wice umuntu koko? Yumva nabi. Eh? Ni iki cyabiguteye kwica umuntu, kwica muto? Ikibazo ni kimwe. Amafaranga atari umunsi utayahiye. Amafaranga amafaranga igihe wahombeye 300,000 nibyo byatuma wica umuntu? Kandi kumusaba. Eh? Rube, Rube. Uzi ukuntu nabayeho. Bayijyanye kuri RIB bagufunze rero. Urabona? Eh. Na gikazaragihugu. Nabaye ahantu, hari ahantu umuntu haheye arahazi. Urumva, navuye mfite igitekerezo mu mutwe wanjye wari ukwireho neza, nta muntu byanduranye, nafashe umwanzuro wo kureka inzoga n'itabi, ndituriza mu mutwe wanjye. Nza kuvuga rero imbere y'abantu, ajya nyijumba imbere.